Nitwa Imanizabayo Florence, nakinaga muri AS Kigali, naje kwifatanya namwe muri Rayon Sport. AS Kigali ni ikipe nziza, ariko na Rayon Sport nubwo izamutse uyu mwaka ni ikipe nziza. Ubundi mu buzima bwanjye mfana Rayon Sport. Numvise ko haje ikipe ya Rayon Sport y'abakobwa, nifuza kuba nayikinamo. Contrat yanjye yari irangiye muri AS Kigali, ndababwira ati nshaka kujya muri Rayon Sport. Njye nasinye umwaka umwe muri Rayon, ariko uko bizagenda biza byiza nzasinya n'undi n'indi gutyo. Gusa ikipe ya Rayon Sport ni ikipe igira abafana kandi nayo nkunda abafana. Ubundi muri make ni uko nyikunda, nayijemo uko nyikunda. Yego, urabona umupira ukinye ahangaha n'ikipe izamutse mu cyiciro cya mbere, kandi nayo iyi ngiyi Rayon Sport iri mu cyiciro cya kabiri, ntizamutse, ntabwo bari bamenyerana cyane. Urabona nimara kumenyerana ikipe izaba nziza cyane, tuzaza mu cyiciro cya mbere kandi tubizi neza ko tuzabikora. Ikintu nababwira ni uko njye nkina ku 9, ndabizeza ko ntazabatenguha, nzabaha ibyishimo muri make muri njyewe, nabo kandi bazabyibonera.